uyu munsi mfite icyo nshaka kukubwira Yesu we iyo biza kubibanga mba nkongoreye ariko kuko atari ibanga reka mbisangize abo turi kumwe reka mbisangize abanyumva nishimwe ni ryawe Yesu we nawayikoma mu nkokora nawayikoma mu nkokora nawayikomye mu nkokora nawayikoma mu nkokora kumana ni wowe humure ry'imitima ikwizera ni wowe bwisho n'urutare rwatseho Kano mucho waho ni Yesu. Jewe naranyuzwe haraka.
mani biganze. Haleluya. Harahantu twari turi ijambo ry'Imana riza rivuga. Hari umwijima ukomeye cyane. Ariko tuza dukureho uyu muco. Haleluya. Tuzamure mani biganze. Haleluya. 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 Iyo aba abarambiwe numwijima mwese nimuze arumucyo utangaje mu bwami bw'Imana abarambiwe numwijima mwese nimuze arumucyo utangaje mu bwami bw'Imana mwese abumagaye mu mitima amazi y'ubukinga azatudubiza muri mwe mwese abumagaye mu mitima amazi y'ubukinga azatudubiza muri mwe abishwele n'izuba ryo mu butayu Yesu niwe mazi amara inyota mwese abumagaye mu mitima amazi y'ubukinga azatudubiza muri mwe umuco waho ni Yesu jewe naranyuzwe haraka jewe sinzavayo haraka jewe sinzavayo haraka kandi naranyuzwe haraka kandi naranyuzwe haraka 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 Oh, Nacho tuzaba
Yakubiswe ni mana data
data kandi yazizi byacu nukuri nimbazacu nizo ishinzeho imibabaro yacu niyo ikoreye ariko twebweho twatekereje yuko yakubiswa n'Imana data kandi yazizi byacu nukuri nimbazacu Yakubiswa n'Imana data n'Imana data iyo nukuri ntimba zacu Yakubiswa n'Imana data. Ha! Hallelujah, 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 hallelujah. Yakubiswa n'Imana data. N'Imana data. Yesu kumusaraba. Yesu kumusaraba. Yadupfiriye twese. Yaduje n'Imana. Iyo. Zamuri mani biganza. Hallelujah.
tugakuririmba tuvuga nka erega mana imigambi yawe ku mwana w'umuntu ibihe byose urari myiza kugira ngo ikugirire neza zamura imana ibiganza gira twumva haleluya haleluya curanga
arindirimbo tekereje kuturimba na gace gato iyo turacha kwizeye mana yacu turacha kwizeye mana yacu turashima imana ko twageze hano kandi turashima imana ko twumvise ijambo ry'imana ryiza yubatse imitima yacu ikindi turashima imana ko yatanze abakizwa uyu munsi wa none wasanga impamvu y'uno munsi nubwo ari impamvu nyinshi ariko muri mwe ari bene data bakiriye agakiza rero turashima imana ko yabikoze reka dusenge imana hanyuma ngo turakoresha indirimbo eshatu yego mana yacu uri imana yo kwizerwa uri imana yo kwiringirwa ndahindi imana ihwanye nawe urakomeye urakwiriye ukwiriye amashimwe ibihe byose iteka ryose uri umunyembaraga data angel bora twahageze dukomeje kugushimira no kuvuga ineza yawe no kuvuga gukomera kwawe data uhabwa icyubahiro reka uganire n'abicaye natwe ukomeze kutwubaka twe kabahagaze kubwo indirimbo tugiye kuririmba aya magambo akore ku mitima y'abantu kuko intego ni ukuzana abantu kuri Kristo Yesu data indwara zikire abarushi n'abaremye baruhurwe n'ijambo ryawe urakoze witeka Imana ishobora byose tubisaze mu izina rya Yesu Kristo amen Hallelujah. Hallelujah. Tuzamuye Imana icyubahiro. Tugiye kuririmba indirimbo iri mu rurimi rw'Igiswahili. N'ubundi Perezida adufasheho gatoya asobanureho gato kugira ngo tutaza kuririmba harimo abantu batumva ibintu twaririmba. Sandrine narakoze. Ako ntekereza ko abantu benshi hano bumva Igiswahili ni inkuru y'umutware w'umusirikare uwo mutware yari afite umukozi hanyuma uwo mukozi yari arwaye noneho uwo mutware ntiyabashaga kwizera Yesu ariko ageraho aza kumva imbaraga z'Imana yizerera wa mukozi wiwe hanyuma wa mukozi arakira muri make nuko niko bisobanura murakoze Alipoingia Kapernaumu Akida mmoja alimshia Akamsia akisema Bwana mtumishi wangu amelala nyumbani
mugonjwa wa kupoza anaumwa sana hata alipoingia Kapernaumu akida mmoja alimushia akamsia kisema Bwana Bwana Amelala nyumbani mugonjwa wa kupoza anaumwa sana Oh Yesu Yesu akamwambia akamwambia nitaku Jibu akasema Bwana mimi si stahili wewe Mfalme Yesu uingie chini ya dari yangu Yule akida akajibu akasema Bwana mimi si stahili wewe Mfalme Yesu uingie chini ya dari yangu Lakini sema neno tu Lakini sema neno tu Sema neno tu Na mtumishi wangu atapona Lakini sema neno tu Lakini sema neno tu Sema neno tu Na mtumishi wangu atapona Lakini sema neno Sema neno tu Na mtumishi wangu atapona Kwa maana mimi nami ni mtu niliyewekwa chini ya mamlaka Kwa maana mimi nami ni mtu niliyewekwa chini ya mamlaka Mwenye asikari chini yangu nikimwambia huyu nenda Oh huenda Na mtumwa wangu nikimwambia fanya hivi Fanya Fanya Na huyu njoo Yesu aliposikia hayo Yesu aliposikia hayo Alistaajabu akawaambia wale waliomfuata Sijaona imani kubwa namna hii Yesu aliposikia hayo Yesu aliposikia hayo Alistaajabu akawaambia wale waliomfuata Waambieni Sijaona imani kubwa namna hii Naye Yesu akamwambia yule kida Nenda zako Naye Yesu akamwambia yule kida Nenda zako Naye Yesu akamwambia yule kida Nenda zako Na hiyo kwako
na iwe kwako kama ulivyo. Amini, amini, na iwe kwako kama ulivyo. Na iwe kwako kama ulivyo. Amini, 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 amini. Mtumishi wake atapona saa ile ile. Mtumishi wako, mtumishi wake atapona saa ile ile, ile ile. Amini, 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 Yesu, amini, utapona. Amini, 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 Yesu, amini, utapona. Nizere, nizere, Yesu, nizere, urakira. Nizere, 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 Yesu, nizere, urakira. Nizere, nizere, Yesu, nizere, urakira. Turimane izere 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 Yesu izere uraje turimane twese izere Yesu izere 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 Yesu izere urakira izere izere Yesu izere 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 urakira. Haleluya. Uyu munsi mfite icyo nshaka kukubwira Yesu we. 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 Iyo biza kubibanga mba nkongoreye, ariko kuko atari ibanga reka mbisangize abo turi kumwe, reka mbisangize abanyumva. Nishimwe nijyawe, nishimwe nijyawe, nishimwe nijyawe Yesu we. Nishimwe, nishimwe nijyawe, nishimwe nijyawe, nishimwe nijyawe Yesu we. Mishoboye simbaraga z'amaboko yanjye, ahubwo n'ubuntu bwawe Yesu. Mu bunyerere ufata ukuboko, atari ikiraro urahanyabusa. Ufata ukuboko ahata
nari kiraro urahanyambutsa Ejo Ejo Hashize Hashize Nabonye gukora kw'Imana Uyu munsi nabo Nabonye neza Imana tuzamura ibiganza
namwe murimo neza nimushyiraho kandi kamwe hanyuma Yesu akomeza tugire haleluya haleluya katuririmbe ngo ntawayikoma mu nkoko ngwino uririmbe papa Nawayikoma mu nkokora Nawayikoma Nawayikoma mu nkokora Nawayikomye Nawayikomye mu nkokora Nawayikoma Nawayikoma mu nkokora Nawe Imana dusenga ni nyakuri Imana twiringiye ntabwo ijya yivuguruza Ibyo yavuze no kubikora yarabikoze N'ibindi yakubwiye no kubikora izabikora Imana twiringiye ntabwo ari umuteka mutwe Imana twiringiye ntivuga itatekereje Ibyo yakubwiye yewe muma musenga no kubisohoza izabisohoza Ibyo yakubwiye mu cyumba wiherereye no kubisohoza izabisohoza Ibyo yakubwiye cyagihe cy'ubupfubyi no kubikora izabikora nawe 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 nawayikoma mu nkokora nawe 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 nawayikoma mu nkokora nukuri nawe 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 nawayikoma mu nkokora nawe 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 nawe
imana nibesha icakabiri giri babazi icagatatu jambo yivugiye ubwayo iri kurikirana imyaka ibihumbi kuko icambere imana nibesha icakabiri shutira gukunda icagatatu icagatatuwe icagatatu ijambo yivugiye ubwayo iri kurikirana imyaka ibihumbi nkawe